ichijihe turimo si cyo gukinisha uko ari gihe kintwara n'intwari zinaniwe mana impuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze. Numva ari imwe mu ndirimbo zikomeye mfite. Kandi nahawe nk'ubutumwa bw'abantu ariko ubona batanitayeho, ahubwo bifata nk'ibintu bishekeje. Zaburi nshya. Nabonye ubwenge buruta ubundi. Burya kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ni koko, burya batabizi bicwa no kutabimenya. None se indambwira y'iki gihe kigeze. Iyo nitegereje iki gihe turimo sanga twegereje iherezo ry'isi, ariko waho gutekereza iyo gana urushije kuba bazimana yakurinze. Iyo nitegereje iki gihe turimo sanga twegereje iherezo ry'isi, ariko waho gutekereza iyo gana urushije kubabaza Imana yakurinze. Iki gihe turimo si cyo gukinisha kuko ari igihe kintwara n'intwari zinaniwe mana impuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze. Iki gihe turimo si cyo gukinisha kuko ari igihe kintwara n'intwari zinaniwe mana impuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze. Turakagana amakuba bigose iy'isi, intambara, ibyorezo n'ibindi byavuze. Ibyo byose urabibona n'amaso yawe, ariko na n'ubuntu urakamenya aho ugeze. Iki gihe turimo si cyo gukinisha kuko ari igihe kintwara n'intwari zinaniwe mana impuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze. Turi Imana yarakurinze ibyago byahise, suko warutaga benshi bamaze gupfa, ariko kwita ku mbabazi z'uwo mukiza urushije kwirengagiza ibyo yakoze. Turi ibya mbere byarahise ariko ibindi biraje, kandi ibije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze ibikomeye ko bije uzatakira nde? Turi ibya mbere byarahise ariko ibindi biraje, kandi ibije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze ibikomeye ko bije uzatakira nde? Tabara dutabare Mana y'urukundo, Satani ageze ku buce itorero ryawe. Tubwenge no kwihangana muri iki gihe Mana tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze. Tabara dutabare Mana y'urukundo, Satani ageze ku buce itorero ryawe. Tubwenge no kwihangana muri iki gihe Mana tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze. Iki gihe turimo si cyo gukinisha kuko ari igihe kintwara n'intwari zinaniwe mana impuwe n'urukundo tabari torero
tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, uko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe, Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi. Kandi ngiye kugira ngo nibwirize kuyiririmba biba biturutse kuri numva ari imwe mu ndirimbo zikomeye mfite kandi nahawe nk'ubutumwa bw'abantu ariko ubona batanitayeho ahubwo bifata nk'ibintu bishekeje ntabwo wamenye uko abantu duteye nta mahoro mu byaha uko Uwiteka avuga uko waba uri kose icyo wakora cyose uba ukiri mu byaha nta mahoro uzaboneramo ubwo utunze byinshi ukabura umukire ariko mu byo utunze ubuzemo amahoro ufite amasambu ufite amamodoka amazu ni menshi ariko ubuze amahoro ufite umugore mwiza urambara uko ushatse ukarya ibyo ushaka ariko ntabwo uyunyurwa ufite umugabo mwiza urambara uko ushatse ukarya ibyo ushaka ariko ntabwo uyunyurwa ubwo utunze byinshi urindushye mu zindi ngwino usanga umwami Yesu akuruhure ubwo utunze byinshi urindushye mu zindi ngwino usanga umwami Yesu akuruhure uri umubyeyi ukomeye mu rugo urambara ukabirwa ukita kuko ushaka ushatse urakibona ushatse ukamubona ariko iby'umutima wawe bizwi n'imana ubwo utunze byinshi ntacyo bikumariye kuko niyo ubirya ubita mwamarira dore uganiriye abapfumu bakakurya ibyawe bakubeshya amahoro nabo batagira uruganiye abapfumu bakakurya ibyawe bakubeshya amahoro nabo batagira kandi umwami w'amahoro ahora ateze amaboko niwo washaka ngo aguhe amahoro kandi umwami w'amahoro ahora ateze amaboko niwo washaka ngo aguhe amahoro banawe nkubwira urindushye mu zindi byaha no mu isi birakugoye dore wakoze byinshi ngo waba mwiza utazi ko imana yakuremye neza fata inzara zawe uzihindura amabara umusatsi wawe uwihindura ubwoya ibitsike by'amaso biharuza urwenda iminwa yawe myiza uyihindura danje amatwi yari meza hongeraho ayandi imyenda ya kigabo uyihindura iyawe amatwi yari meza hongeraho ayandi imyenda ya kigabo uyihindura iyawe babazwa n'uko aho ugeze ibyo byose n'agahinda ariho kakugeze banawe nkubwire dore ubuze amahoro ifaranga ryawe rizwi na maraya dore ahitwa mu kabari niho ntaho yawe umushahara wawe ugemura wose
wagira ngo uratashe ukahuranya iby'usanze ugakubita busanze ngubwo uri umugabo wagira ngo uratashe ukahuranya iby'usanze ugakubita busanze ngubwo uri umugabo kacya mu gitondo ukareba ibyo wakoze bikakuyobera ugapfunyika ikimwaro kacya mu gitondo ukareba ibyo wakoze bikakuyobera ugapfunyika ikimwaro bankugira inama mugenzi wanjye upfuka mubwira umwami yesi ibyawe byose iwe mwami w'amahoro yitwa rukundo cyuzuye imbabazi arakubabarira naho ubundi nkubwire mugenzi wanjye nta mahoro mu byaha ni ko imana ivuga naho ubundi nkubwire mugenzi wanjye nta mahoro mu byaha ni ko imana ivuga